Yego. Enda hano. Ni wowe munyamahirwe bavuze. Umva sha. Agakobwa twari twahanye gahunda ko kansanga muri lodge, nagategereje ndakabura. Genda ku muhanda unzanire indaya byihuse. Ku indaya? Indaya nyine, ntabwo wumvise icyo navuze? Urashaka indaya? Boss, dore indaya wantumye, dore ngiyi ndayizanye. Jesus. Jesus. I wonder. Eh? I wonder. None se ko mbona murebana nk'ibipfizi by'intama bigiye gukubitana imitwe, byagenze bite? Bora nk'ubu ujya gukora uburaya wabuze iki mu rugo koko? Wose ujya kugura indaya utazi ahantu mama wamusize. Uyu ni umukobwa wawe? Wa gicucu, wenda gutuma indaya ukanzanira imfura yanjye. Kumanina. Ntabwo nari mbizi. Niyo ubimenya, ikintu cy'ikigabo kirifata kikajya kigata mama cyaramuteye inda, cyarangiza kikajya kugura indaya hariya ku muhanda, ngo none ngo iki? Ariko boss, wapfa no kumutunganya nubwo ari umukobwa wawe, cyangwa ukamunyishyurira nkamwitunganyiriza. Puh, ziba ukansambanyiriza umukobwa wa gicucu. Wowe se kusambanya aba bandi? Damasi, ariko mwajye mumenya ko ntimukajye impaka n'abakire, mujye mumenya ko muri abatindi. Nyine ariko munyishyurira nyamara nkamwitunganyiriza, dore kanateye neza. Bora. Ni ikiryo we, ni ikiryo. Nkubone wagiye vuba. Njya he? Kandi ntuzongere kujya gutega. Ariko papa, nta n'isoni ugira wowe, urifata ukambwira ngo sinjye gutega aho wataye mama naguhazi. Njya kuvuka wowe urabizi, uko mbaye urakuzi. Icyo uziraga ni ukugenda ujya mu ndaya n'abagore, ufite nk'abagore nk'100, ufite imitungo ntunabasha no kuduha kamwe gusa ngo nyine tumere twibesheho, warangiza ngo ninkajye he? Ibyo ni ibyanjye na mama wawe, ariko. Ibyanjye na mama wanjye se? Mama wanjye wowe uranamuzi, ahubwo uzi n'uko abayeho. Wamumenye umutera inda gusa uragenda. Icyo uzi ni ukwirirwa mu ndaya, mu bagore, muki, nta n'akandi kazi wifitiye. Ngaho ziba nabyumvise.